Nigeze kuva i Kanombe. Kandi aho wari icyamamare. Nari nzwi, mfite yokoyo we na za cikicika we na za turaberanye. Noneho narakoze na collabo z'i Bugande, njya kuri Super Level. Noneho ubwo tuba turaje na motari, tugeze, urabona ugiye kwinjira kwafata ku mavuta, karitsiye yawe yitwa gute? Mu Gitega. Gitega. Hari ntuza yari ihari, hari hoteli yari ihari yitwaga Sky. Sky. Imbere yayo, urabona utaregeraho, uvuye mu gakiriro ka hepfo, urabona ko hari icyapa. Ndakibona kabisa. Umumotari, akavura kari nka kwa kundi akavura kare kaguye hariya hasi, ewana moto ngo rurururu. Tugeze kuri cya cyapa neza, ubwo akavura kari kugwa, ndi icyamamare, abanyeshuri bugamye mu cyapa kabimye. Motari mba ndamubwira nti: "Umusa yaranje, tuva aha hantu." Ati: "Vaho nyine nyicurike." Mvaho, ariko ubwo abantu bari mu cyapa bagatangira kuvuga ngo: "Ariko se buriya yaje kugama?" Ubwo nari nambaye kasike, bataramenya uwo ari we. Ati: "Ariko nk'uyu yaje uranyagirirwa iki?" Noneho sinzi, umwana umwe mu banyeshuri warabutswe Yajyanye. Ariko uriya ni Melody, nararaburije, urumva? Noneho uwo muswa w'umumotari arayicurika, byanga kwaka. Yajyanye. Urumva, iwana kubita umugeri biranga, amaze kuyicurika arambwira ati: "Sha, uratega indi." Nta nubwo namwishyuye, nacunze indi moto yari ije, ndamuhagarika, ndavuga nti: "Wowe ndayaguha, tugende nkuraha." Urumva? Kubera ko mu bintu bya mbere buriya ducuruza harimo kuba tutari ahantu hose. Hose. Kuko appearance ni ikintu gikomeye ku muhanzi. Cyane. Biri mu bintu bikomeye umuhanzi acuruza. Iyo hari abantu bakubona kenshi, bagufata nk'umuntu usanzwe. Cyane cyane. Iyo bakubona gake, cyane ko tugira na byinshi byo gukora, nta n'umwanya dufite wo kugaragara, ariko wenda iyo bibaye ngombwa kugaragara biba birabuye. Yego. Ubwo rero ako kantu nari ngafite mu mutwe, ni isomo nari narahawe n'umuntu, mvuga nti: "Ntago mwambona, ewana ntimwambona." Ni ikizira. Sha, hakahagarara indi moto, ngumana na kasike ya wa wundi, agenda njye yaje se akansanga kuri Super Level, ati: "Nyuma kasike yanjye unanyishyure." Nuva na kasike wanze kuyikuramo. Ntago bari kumbona reka. Ubwo nuko gahunda yari imeze. Noneho nari mfite agasatsi k'agapenke, nari nashyizemo akantu k'agaproduit. Iyo nambaraga kasike karyamagaho, ariko nagendanaga agasoko. Uribuka bafotorana akamisha agasokozo? Kariya gasokozo akamaro kako Nako ni ako kwegura. Gukuramo kasike ugahita wongera ukegura.